Reka mbifurize kugira umugoroba mwiza na weekend nziza mwese mudukurikiye kuri Televiziyo Rwanda. Mbahaye ikaze kuri ano makuru, ndi kumwe na mugenzi wanjye Fidele Riza Imbuto. Fidele, ndagusuhuje kandi weekend nziza. Reka makuru yacu tuyahere kuri inkuru ivuga ko kuri wa gatandatu abanyamuryango ba FPR Inkotanyi mu gihugu hose bitabiriye igikorwa cyo gutora abazahagararira uyu muryango mu matora rusange ya Perezida wa Repubulika ateganyijwe mu kwezi kwa karindwi. Abitabiriye iki gikorwa rero bavuga ko ibi bigaragaza imiyoborere myiza ishingiye kuri demokarasi, kuba barimo bihitiramo umukandida uzabahagararira. Dukomeje amakuru yacu kandi twerekeze mu karere ka Rusizi. Muri aka karere ka Rusizi naho abaturage baho babyukiye mu gikorwa cy'amatora yo gutora umukandida uzabahagararira ku mwanya wa Perezida wa Repubulika. Mugenzi wacu Janine Yarariyo, reka Janine atubwire ko amatora yagenze aho ngaho i Rusizi. Turi mu ahabereye kuri site y'amatora, hamaze gutorwa abahagarariye umuryango wa FPR Inkotanyi kubera ku rwego rw'umudugudu. Amatora rero akaba amaze kuba muri aka kanya, turi mu murenge wa Gashonga. Turi kumwe n'abamaze gutorwa, batubwira uko bakiri kuba bagira icyizere bagatorwa. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Kuba unari mpagarariye umukandida wacu Nkurunziza Lucie Ntambwe, nyakubahwa Perezida Paul Kagame, abaturage bamugaragaje icyizere, biragaragaza nyine ko ari byiza ari byishimo mu murenge wacu Gashonga mu mudugudu wa Nyamutarama tumutoreye. Murakoze. Bo bitewe no kumenya gusobanura neza imigabo n'ibigambi ya nyakubahwa, ndumva mfite icyizere ko n'umwe nzakomeza kumuhagarara mu nzego zikurikiye. Murakoze. Ndishimye cyane ko abaturage umwanya ari mpagarariye mu kwa Perezida Repubulika bangira icyizere, rwose biranshimishije. Ahubwo iriya tariki iradutindiye, turebye ibikorwa yatugejejeho n'ibyo kitugezaho. Mbega umunsi n'udutinze nta kindi, ibikorwa yagiye adukorera rwose agikomeza kubikora kubera gukunda igihugu cyacu, akunzwe n'abanyarwanda. Turi kumwe kandi n'abitabiriye aya matora, mu by'ukuri babukereye baza kwitorera inyangamugayo, batora abantu bahagararira umuryango wa FPR Inkotanyi. Hano turi kumwe n'umubyeyi mu bitabiriye amatora. Mwiriwe neza. Waje gutora? Yego, naje gutora. Nkimara kumva aya matora nayakiriye neza cyane, nishimye. Inkoko yabaye ari yo ngoma. Twaje rero tugeze hano turatora, twatoye nyine uwo twishimiye kubera ibikorwa byiwe birivugira, yatugejejeho byinshi kandi byiza, ufite umutekano mwiza, yatugejejeho ibikorwa ni byinshi birivugira. Niyo mpamvu rero twishimiye kumutora kugira ngo tuzakomezanye no muri manda ikurikira. Aha rero ni kuri site imwe muri nyinshi ziri mu karere ka Rusizi hagiye habera amatora, naho hirya no hino aya matora akaba yabaye. Ubu ngubu rero amatora hano mu murenge wa Gashonga duhagaze akaba agana ku musozi. Aya ni amatora rero yabaye aho batoraga umukandida ugomba kubahagararira, umukandida ku mwanya wa Perezida wa Repubulika. Ku munsi w'ejo rero hakazaba amatora y'abadepite muri uno muryango bagomba guhagararira umuryango wa FPR Inkotanyi mu badepite. Dukomeze amakuru yacu. Abaturage bo mu murenge wa Bukure mu karere ka Gicumbi baravuga ko banyuzwe cyane n'imiyoborere myiza ya Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, yatumye bava mu icuraburindi ngo bari bamazemo igihe. Kuri bo rero bafite intero igira iti turashima Bukure, turashima. Mugenzi wacu Theogene Twibanire yabasuye, reka tubwire uko bimeze. Ubu musaza ni umusirimu, wa mukecuru wajya gaceba waracubacuba nk'umucunzi. Ibukure bati turashima. Rugira inka iwacu ubudehe bwacu, ni umudehe uduha umudiho, dore ibibondo biradamaraye nta budandabira na dahira. Bukure ni umurenge uri kure cyane ya kaburimbo, ariko urimo abaturage bishimiye imirimo y'amaboko yabo ya buri munsi, cyane cyane iy'ubuhinzi. Musaruro turawufite, dufite ibishanga bigaragara, dufite urutoki, dufite ibirayi, dufite imyumbati myiza ya gumino. Ayo matarasi y'indinganire irwamo ko byumba na mugo arangwa n'ibigo by'amashuri rutare Bukure turu. Abaturage barivugira ko bakozwe ku mutima ntibimaze kugerwaho mu myaka 33 ishize, ibintu bashimira cyane umukuru w'igihugu Paul Kagame. Ahandi mu gikorwa bateguye bise Bukure turashima. Utubwirire nyakubahwa Perezida wa Repubulika, utababyaye wa muri Bukure n'umuryango waho mvuka muri Rwamagana, ngo tukuri inyuma igipfunsi ku gipfunsi ku itariki 15 z'ukwezi kwa karindwi. Tukuri inyuma umudugudu wanjye ni Karambo,
nitwa Musabimana Sylvia. Turatuje turatekanye kwitoro indamutsa ry'umurenge mwiza wa Bukuri. Murakoze rwose mutubwire Kagame uti tuzagutora ijana ku ijana. Mfite imyaka 30, nzagira imyaka 180 nkitora Paul Kagame. Rwose mumutubwire. Abashoramari baracyahamagarwa ngo bajye gushora imari mu bisobanurwa na Janvier Bisengimana uyoboriye umurenge wa Bukure. Hariya hasi dufite ikiyaga cyacu cya Muhazi, twumva rero ko haje ibikorwa byakura ba mukerarugendo byaba byiza cyane, nk'amahoteli akiyongera, imihanda ikahagera, ndetse ku buryo sentire yose ya Muhazi yagaragara ibikorwa by'iterambere. Bukuri yashyizwemo imbaraga mu buhinzi ku buryo uyu munsi bafite byinshi byo kwereka amahanga, ndetse kawa yabo imaze kumenyekana hirya no hino ku isi. Gusa umuyobozi w'agateganyo w'akarere ka Gicumbi Uwera Parfaite hari icyo abasaba. Turabasaba kuzigama umusaruro wabo, turabasaba gushyira hamwe imbaraga, turabasaba kugira ngo bakomeze biteze imbere, noneho ariko by'umwihariko ku buhinzi bibuke ko kwizigamira kugira ngo bategure iby'umuryango ugomba guhabwa wose bibashe kuboneka mu gihe cyose. Uyu murenge wa Bukure utuwe n'ibihumbi bisaga 21 by'abaturage, ukaba ari umwe muri 21 y'akarere ka Gicumbi. Ubu tuvugana n'umurenge utegereje gushyikirizwa imodoka watsindiye mu isuku n'umutekano mu marushanwa ya polisi. Theogene Twibanire i Bukure mu karere ka Gicumbi. Twerekeze i Musanze, noneho twakira mugenzi wacu Robert Byiringiro witabiriye nawe ibikorwa by'umuganda byabaye uyu munsi mu karere ka Musanze. Robert, werekeje hehe, byari bimeze bite? Murakoze cyane studio. Ubu duherereye mu murenge wa Busogo mu kagari ka Gisesero. Ahangaha turi neza neza aho abaturage bakomeje gukora ibikorwa by'umuganda byo gutunganya umwuzi wa Rungu wagiye ubateza igihombo gikomeye, kubera ko umanukana amazi ava hejuru muri parike y'igihugu y'Ibirunga akaza agasenyera abaturage. Hari n'igishanga nacyo gihingamo n'abahinzi benshi, bakavuga ko rero uyu mwuzi wagiye ubateza igihombo gikomeye, akaba ariyo mpamvu bitabiriye ibi bikorwa by'umuganda. Aya mazi aho mu Birunga akamanuka yaduteje igihombo, kubera ko aho twahingaga hahise hasiba amanyaka iragenda, amashu, ibirayi, ibigori, ubwo wajya no mu mazi y'abaturage amazi arasenywa, yaduteje igihombo, aduteza n'inzara. Iki ni icyuzi kimanukamo amazi menshi avuye mu Birunga, akaza ari menshi cyane ku buryo akubita kiriya kiraro kigasenyuka cyane, kikaza amazi akaba menshi. Hano abaturage urabona ko barimutse, baragiye kubera uyu mugezi rwose uri kwangiritsa. Iyo imvura guye hose harenge imyaka, ibirayi birimo imboga, karoti n'ibigori. Ni ukuvuga rero ko hano umuganda duhakora umuganda igihe cyose y'ukwezi, nadukora umuganda kugira ngo tubako twakwigwanaho no guhangana n'iki kiza cy'aya mazi. Mu rwego rwo gushakira igisubizo ku buryo burambye uyu mwuzi, abaturage bifuza ko hakorwa inyigo ku buryo burambye kugira ngo uyu mwuzi wubakwe ku buryo bugezweho bwo gukomeza guhura n'igihombo wagiye ubateza mu bihe bitandukanye. Tukaba twifuzaga ko leta yadufasha hakaba hakorwa inyigo ikwiye, aya mazi akabonerwa umuti urambye, kuko ibintu byo duhoramo buri kwezi tuhakora umuganda, ariko ngabonye ko hari harasibye. Yaje rero araza nyirakatse agatabataba imyaka irimo n'iki kibaye cyose. Turashaka ubufasha badukorera inyigo y'aya mazi aho yaje araje mu buryo burambye. Minisitiri w'ingabo Juvenal Marizamunda akaba n'imboni y'aka karere ka Musanze yavuze ko kuba bakoze umuganda kuri uyu munsi bidahagije, ahubwo ubu bari gukora igishoboka cyose, hagiye gukorwa ubuvugizi kugira ngo abaturage bazubakirwe uyu munsi, kuko ari ikibazo bamaze igihe bagenda bagezwaho. Mu kwirinda kujugunyamo ibintu by'imyenda mwabonye n'ibintu bya za supanete zishaje n'ibindi by'amacupa n'ibiki, hanyuma hakajya habaho n'igikorwa cyo ngo buri gihe abantu bagenzure ko uyu muyoboro utuzura, noneho amazi abe yarengera ajye kwangiza imyaka y'abaturage. Ariko nkabona ko uburyo burambye bisaba ko hazaba inyigo ikomeye, cya kigo gishinzwe amazi kikaza kikareba uburyo cyazakora neza inyigo irambye. Turaza kuvugana nabo twumve nimba nta yaba yarakozwe, kuko ni ahantu ubona ko hari ikibazo kandi hatuwe.
Uyu mugezi wa Rungu kubera amazi menshi aturuka muri parike y'igihugu y'Ibirunga akaza gasenyera abaturage. Ubu hari ingo zibarurwa hafi muri 20 zamaze kugenda zimurwa, ha izindi zagiye zisenywa nayo mazi. Abaturage bavuga ko ubuvugizi bwakihuta kugira ngo hashakwe igisubizo ku buryo burambye. Robert Byiringiro mu karere ka Musanze. Leta dukomeza mu karere ka Rubavu rero naho habaye umuganda mugenzi wacu Fred Ruterana ya Radio Fred byari bimeze bite? Ubundi hejuru ku musozi wa Rubavu ni ku gice cy'umurenge wa Rugerero aho abaturage batuye muri uyu murenge baje mu muganda. Umuganda bari gukora no gusibura imirwanyasuri ariko banatera ibiti ni mu rwego rwo gukumira ibiza terwa n'isuri nyinshi ituruka kuri uyu musozi kandi gusenyera abaturage batuye mu Gisa ndetse no mu Rwaza. Abaturage rero dusanze bari gukora aho muganda bavuga ko bizakumira ingaruka z'ibiza byaterwaga n'iyo suri kuko amazi azajya afatwa n'imirwanyasuri ndetse n'ibiti bateye. Ni ukugira ngo dukumire amazi yacu muri uyu musozi kugira ngo tugire umutekano mu baturage. Yabatezaga ibiza? Yadutezaga ibiza uko bwe n'uko bwije imvura yazaga ugasanga umubiri kudusenyera cyane ariko ibingibi nibimara gukura bizadufasha mu bijyanye no gukumira. Bitezaga ibiza uko bwe n'uko bwije imvura yazaga ugasanga umubiri kudusenyera cyane ariko ibingibi nibimara gukura bizadufasha mu bijyanye no gukumira ibiza. Turi hano twaje gukora umuganda ngaruka kwezi, twaje gukora umuganda mu musozi wa Rubavu gucukura ibyobo no kutera ibiti uko amazi yazaga imvura yagwaga akadutera isuri ukabona amazu yagenda. Niyo mpamvu twaje guteranira aha ngaha. Hari icyo bigabanya, biragabanya amazi yatembaga bikagera inopfo bigatuma isuri amazi agenda. Nyuma yo gusoza umuganda abaturage bahuriye ku kibuga cya Rwaza aho bari kuganira n'abayobozi babo batandukanye aho basabwe gukomeza kubungabunga ibiti bateye. Ariko nanone guverineri w'intara y'Iburengerazuba wifatanyije nabo Dushimimana Lambert abasabye kurwanya abana bakunda kwita abuzukuru ba shitani bateza umutekano muke bakambura abaturage babaka ibyabo bafite kuko ibyo bihabanye n'indangagaciro zikwiriye umwana w'umunyarwanda. No kubirwanya ariko muzi mpamvu bisaba abuzukuru ba shitani kuki batiyise abana ba shitani cyangwa ngo biyite za shitani? Doho barashaka kubizamura kuva ku mwana ukagera kuri papa na mama ukagera kuri nyogokuru na sogokuru. Nuvuga ngo ni ntuza ndende, biravuga ngo twese ababyeyi tubifitemo nicyo bashakaga kuvuga. Biduteye isoni, sibyo? Hari uwo bitateye isoni? Mureke rero tubirwanye. Ubundi aka gace kakuremo umuganda ka Gisa ndetse na Rwaza niho hakunze kuba indiri y'abo bagizi ba nabi harimo n'abo bana bita buzukuru ba shitani. Ariko nanone akaba ariho hanyuzwa ibindi bicuruzwa biba byibwe cyane cyane nk'inyama ziba zavuye ku matungo aba yibwe mu bice bitandukanye byororerwamo inka yaba no mu nzuri iza Giswati kuko iyo nka izo zibwe zibagwa inyama zikanyuzwa zijya gucururizwa mu mujyi wa Rubavu. Inzego z'umutekano nazo zikaba zasabye abo baturage kurwanya ubwo bugizi bwa nabi n'ibyo bikorwa by'ubujura kugira ngo bakomeze kubaka u Rwanda bifuza. Fred Ruterana mu karere ka Rubavu. Twerekeze mu karere ka Nyaruguru aho mugenzi wacu Tuyisenga Adolphe nawe yagiyeyo, habaye umuganda rusange. Adolphe, muri Nyaruguru ho byari byifashe bite? Mu kagari ka Mariba mu murenge wa Rusenge turi bugufi bw'ishuri ryisumbuye rya Rasaniro, groupe scolaire Rasaniro, ni naho umuganda usoza ku kwezi kwa Gashyantare wabereye mu karere ka Nyaruguru kimwe nk'uko wabereye hirya no hino mu gihugu n'ahandi henshi mu mirenge itandukanye uko ari 14 igize aka karere ka Nyaruguru umuganda wabaye. Hano rero kuri groupe scolaire Rasaniro habaye umuganda wo gutunganya ikibuga. Kira ni ikibuga
cy'umupira w'amaguru ariko cyifashishwa no mu bindi bikorwa bitandukanye nk'inama ubukangurambaga butandukanye cyahoze rero ngo kimeze nabi abaturage kuri uyu wa gatandatu babyutse bagitunganya bagihinga bagitera ubwatsi kugira ngo noneho ubwatsi ubwo buzaba bwameze azaba ari ikibuga kizaba kimeze neza kandi bazajya bifashisha mu bikorwa bitandukanye ndi kumwe n'abaturage bakoze uwo muganda reka duhere kuri uyu mubyeyi iki gikorwa mwakoze cyo gutunganya iki kibuga mukibonamo uwuhe musaruro kubera iki mwahisemo gutunganya iki kibuga ubundi musanzwe mugikoresha iki murakoze nitwa ntazinda analysis uyu munsi mu gusoza umuganda rusangi w'ukwezi kwa gashyantare twakoze iki kibuga cy'umupira kiri hano inyuma ya groupe scolaire irasaniro mu byukuri rero iki kibuga ni kibuga twakoreshaga kenshi cyane kirakenewe cyane ariko cyari kimaze kwangirika arayo mashini yaramezemo harajemo ibintu by'ibikuku bigatuma rero n'abahakorera imyidagaduro batabasha gukina neza kwidagadura neza ikindi kandi nanone hajya habera inama zinyuranye zitandukanye mu rwego rw'ubukangurambaga bunyuranye iki kibuga rero kizadufasha kandi nyirango murabona yuko cyanagutse ubusanzwe cyari gitoya ku buryo abantu twahuriraga turi benshi tutabashaga kwisanzura reka twugarire na Marie Thérèse nabatubwire iki ni kibuga nk'abaturage bahano muri uyu murenge wa Rusenge mubona makaye gaciro ku buryo ari nacyo cyabateye kuza kuhakorera umuganda w'ukuri uyu wa gatandatu murakoze iki kibuga twagikoze mu muganda kuri uyu munsi w'umuganda rusange ariko nubundi cyari kimaze iminsi gikorwa murabibona ko atari umunsi ukozwe honyine se ko umunsi twakoze imisuku n'isukura yo guteramo utwasi twiza two gukiniramo two kugendamo mu by'ukuri iki kibuga kirafite akamaro navuga ko ari impuzakarere y'umurenge wacu wa Rusenge kubera ko habera amanama abashyitsi tugiye baturutse ku karere abaterankunga baturutse impande n'impande niho amanama abera niho ibiganiro bibera niho hakorerwa ibintu rusange murabona rero ko tubifashijwemo n'abadufashije kubikora natwe ubwacu ku bikorwa byacu by'amaboko murabona ko twagerageje icyo twakora isuku n'isukura kugira ngo habe heza mbese n'undi uzaza ejo azasanga dufite ikibuga gitengamaye kandi kimeze neza ibyo tuzatwakira abashyitsi bose bashoboka baje hano iwacu Rusenge yego abaturage rero mwumvaga na bitabiriye umuganda bamaze no kwitunganyiriza iki kibuga bakozeho umuganda bakaba bavuga ko ari ibintu mu by'ukuri by'agaciro bari kumwe kandi n'umuyobozi wungirije w'aka karere ushinzwe iterambere ry'ubukungu aho baganiriye ku ngingo zitandukanye zirimo cyane cyane kongera uruhare rw'ababyeyi mu byitwa school feeding cyangwa kugaburira abana ku ishuri ariko anabibutsa ko abaturage aribo bafite inshingano ya mbere yo kwikura mu bukene cyane cyane bifashishije gahunda zitandukanye leta yagiye bashyiriraho cyavuga rero ibikorwa by'umuganda by'uyu munsi tugiye mu karere ka Rusizi n'ubundi twakira mugenzi wacu Jeanine Ndayizeye atubwire naho ukuntu umuganda wagenze aho ngaho kubera umuganda aho abaturage bari gukora umuhanda uhuza imidugudu myinshi bazindukiye rero mu muganda tubasanze bari guharura turi kumwe n'abari muri uyu muganda baratubwira mu by'ukuri uyu muganda bazindukiyemo mwamuke neza ubungubu muri mu gikorwa cy'umuganda uyu muhanda ko mbona wari wararaye bizagenze gute umuhanda nyine ni ukubera imvura nyinshi agatarara vuba vuba kubera imvura nyinshi agatarara vuba vuba none mwazindutse muwukora uhuza he na he ni kabajije bana kamabuye na gatangano yego mwamutse neza musore mwamutse ndabona mwibereye mu muganda wazindutse mu muganda bawutangaje tumaze iminsi ariko ukwezi kose tuzi ko tugomba gukora umuganda mu makaritsi aho duturuka aho tudahurira mu masangano y'imidugudu ibiri aho twagerageje kuhakora ariko twarebye mu iki gitondo tubona ahangaha haratereranywe nta muhatabara umuntu uhakora ubwo tubuze ati twebwe bakabajoba reka tuze duhashyire mu irembo twebwe herekeza mu muhanda wacu tuhakore habone niho haramuka hamaze kubona ku buryo n'indi miganda yindi yakomeza twayikomezaho tujya mu ikaritsiye ariko indi miganda yose iri kubaye n'imidugudu irimo hirya gato urabona ngo hari hatereranywe kubera iki ku mpamvu z'uko twaduhugiwemo hirya gato aho dutuye noneho rero umunsi wa none twaje mu irembo ry'umuhanda twaje naho tuhakosore tuhagire habone ariko twebwe icyifuzo twakwifuza nk'abakanya kugira atazaza hahora harara ni uko twafashwa kwa mwatoreza nka viewing nk'abandi natwe mukadushyira habona muka amaboko yacu turakora agacuka kuko twitabira turi bakeye
twakagobye kubona inkunga natwe bakaduha vipi nk'indi midugudu hari abatitabira saza ni umuhanda hano ariko wegereye ingo gute aho duturuka twebwe turahakora aha rero nk'akaga karitse ho twari kwabahaye banyiri imirimo abahatuye ngo bazaze bahakora ntabwo rero babashije kwakora ariko bwe twavuze kereka duturukemo hirya naho tuze tuhakora Mwamsinga mwamsinga ngo hararaye hano hegereye ingo kubera iki hegereye ingo ari no mu marembo y'umuhanda wa kaburimbo ariko mukabona hararaye hararaye bitewe nuko abahegereye nyine ntawe ubashoboye kuhakora kandi tuzi ko hazakorwa na bintu masambu nyine bahegereye ariko biza guhinduka nyine bashobora kuhakora biba ngombwa ko hakorwa n'umuganda nyine kugira ngo abashe kusa neza banyiriye amasambu bari he ubundi ni wagomba gukora ahangaha gahunda ngiye kuba batumije ko abaza bahakora buri wese ku ruhande rw'iwe akahakora akahahereza isuku ubwo rero ntibashoboye kuhakora ariko bitewe n'uko izo gahunda zaba ziriho byaje kuba bafite gahunda ko twaza tuhakora twebwe umuganda ngo none tuhafatiye icyemezo cyo kuhakora kugira ngo hagaragare isuku ubu muri gukora umuganda nimurangiza harakurikiraho iki ubu turi gukora umuganda nyine twitegura n'amatora mu kanya gatoya nituwangiza turagana igikorwa cy'amatora ejo turi buze tujyamo ni abashaka rero mu by'ukuri bari mu muganda bikorera imihanda igenda ihuza ibintu bitandukanye Rabazi yana mugenzi wacu Janine twerekeze mu karere ka Nyagatare muri gahunda ya RBA hafi yaho habarimo isoko rya Karamani mu karere ka Nyagatare barimo basaba kubakirwa isoko nyamara bari gusaba kubakirwa isoko hari irindi ryubatswe aho ngaho ariko ngo ryubatswe batabigishijwemo inama ngo none niyo mpamvu ritajya ryitabirwa ngo barikoreremo reka mugenzi wacu Maurice Ndambaje muri gahunda ya RBA hafi yawe atubwire uko bimeze Arabia hafi yawe tugeze mu murenge wa Karamani mu murenge uhana imbibi n'igihugu cy'Ubugande ndetse ugahana imbibi n'undi murenge wa Kiyombe werekeza mu karere ka Gicumbi uyu munsi isoko ryaho riba ryaremye habari imibikorwa bijye bitandukanye nkanganga ndi kumwe n'umusore bita Claude n'umusore ufite umushinga wo gutunganya isombe Claude uyu mushinga ukumara iki ubundi uyu mushinga wanje ni ubwo ubuzima bwanje bwa buri munsi ndiko kazi kanje nkora nakandi kazi nkora Uretse umushinga wanjye w'isombe ndabona harimo nko guhanga udushya ubumenyi wabukuye he ubumenyi nahaye nabukuye no gutembera tukareba ko ubuzima bwo hanze buhagaze nibura ku munsi ukorera nk'amafaranga angana iki yo wakoze hano ku munsi ubundi yo byagenze neza nayo nko mu gitondo 10,000 nago nabibona wambwiye ngo mufite ikibazo cy'isoko ngo isoko rya kabaye ryarubatswa ahangaha ryajyanwa ahantu hatagera abantu igira ibibazo biteye bite mu masegonda make Okay murakoze cyane RBA no kuvuga ngo iri soko ubundi ryagombaga kuba ribera mu kabuga ariko mu kabuga ntago byakunze isoko ryo mu kabuga ntago rifatika uvuga ngo isoko rya hano izuba iratwica murabibona namwe ko turi ku izuba ubu nkanye nk'uyu mushinga wanyu isombe ndatsya isombe nyuma y'iminota ingahe ikaba yumye kubera izuba bango mudufashe wendi isoko mukadukora ubuvugizi wowe narikajyana nko mu kabuga cyangwa se bakaba bana byuba bakatwubakira muri make mugize neza icyifuzo cyanyu ni kiye kuri iri soko icyifuzo dushaka mwadufasha mukadutangira ubuvugizi tukaba twabona byubakirwa tukajya mu gacucu nk'abandi mukajya mu gacucu nk'abandi namwe niko mubibona aha abaturage rero barahangaha baravuga ko bifuza ku isoko ryabo ryakubakwa neza hanyuma noneho bagacuruza batekanye batanyagirwa ni nyuma y'uko irindi soko rya kabaye ryarajangaha ryajyanywe shonga ariko kugeza ubu ngubu nta baturage barirema aba baturage rero bakaba banishimiye ko abanyamakuru ba RBA bageze ahangaha bakaza kumva ibitekerezo byabo n'ibibazo byabo muri rusange bakaba bakomeje n'ibikorwa byo kwiteza imbere mu buryo bugiye butandukanye n'ubwo afite iyo mbogamizi y'isoko ariko nibabuza gukora kuko harimo ibiribwa harimo imyenda n'ibindi bicuruzwa bigiye bitandukanye ese naho abagore bagana ikigo nderabuzima cyakirwa giherereye mu murenge wa Rurenge ni mu karere ka Ngoma baravuga ko utagira inzu yo kubyariramo yihariye kandi yisanzuye bibabangamiye bakaba barimo basaba rero ko icyo kigo nderabuzima cyabona inzu bagomba kubyariramo cyangwa bakaguriramo materineti bafite mugenzi wacu John Bishamaka reka bitubwire
Maniragaba Jacqueline wo mu murenge wa Rurenge yaje aherekeje umubyeyi waje kubyarira mu kigo nderabuzima cya Kirwa giherereye muri uwo murenge. Musanze uwo yaherekeje amaze kwibaruka ashima serivisi yaherewe kuri icyo kigo nderabuzima, ariko akifuza ko inza abagore babyariramo yaboneka kuko ibyumba byifashishwa bitabafasha. Batwakiriye neza serivisi rwose, nta kibazo batwitaye, twaje mu ijoro saa 9 batwitaye kugeza amagingo maje kubyara nta kibazo. Materinete mukayongera ikagira gahunda nziza irujijeho, bitanda bimeze neza, matura zimeze neza, amashuka dore yaracuyutse, ibyumba bikaba byinshi, tukaje kwisanzura gukarabira, kwanika imyenda, ayo mazi akaboneka. Bagenzi be nabo basanzwe bakenera serivisi z'ububyaza kuri icyo kigo nderabuzima cya Kirwa, nabo bifuza ko hari ibyavugururwa byarushaho kuba byiza hubatswe harushijeho, kubera yuko icyo gihe nabonaga hadahagije, kuko nk'ubwo twaraje duramo turi ababyeyi babiri, tubona rero ntabwo bigenze neza, ariko gusa baragerageje baradufasha, byatumye nyine kubyara bitinda, kuko urumva ko kwita ku babyeyi babiri bari kubyarira isaha imwe umunota umwe ntabwo byari byoroshye. Kubera ko hari igihe haza ababyeyi benshi tuba tubona bitameze neza, nk'inzu yo kubyariramo ubona nk'iyo habaye ababyeyi benshi ubona bibangamye, ari hatoya hatakwiriye nk'abantu nka babiri cyangwa batatu bahuriyemo, ugasanga umwe araje bakabanza bakita kuri umwe undi bakaba bamujyaho nyuma. Kuri icyo kigo nderabuzima cya Kirwa aho abagore babyarira ntabwo ari inzu yateguriwe izo serivisi, ahubwo ni ibyumba byabaye byifashishijwe bikaba bituma serivisi zo muri urwo rwego zidatangwa neza, nk'uko bisobanurwa n'umuyobozi w'iki kigo nderabuzima Eric Nshuti. Materinete ubundi yakaba ifite aho bategerereza, aho bita muri tegereza, aho ngaho naho umubyeyi tumushyira aje kubyara, icyo gihe aje ari kubise cyangwa se igihe aje afite ikindi kibazo kijyanye n'inda, naho ngaho ategerereza. Aho babyarira rero naho hakabaye harimo ibikoresho, harimo ibitanda by'ibize nka bitatu, kuko hano mwabonye ko harimo igitanda kimwe, ahandi ni hatoya ntabwo hajyamo ibitanda bibiri. Icyo gihe rero bigahita bimbogamizi ko ushobora guhita ugira nk'ababyeyi babiri cyangwa batatu bashobora kubyarira rimwe, bigahita bikubera ikibazo kubera ko wari ufitemo ahantu hatoya atisanzuye, ntarajya abamaje kubyara naho ni hatoya. Icyo gihe rero ubundi materineti, kubera ko umudamu yaje kubyara ashobora kuribwa agasakuza, abishaka ko ari inzu igomba kuba iri ukwayo itarimo ikindi kintu kinini gikorerwamo, hanyuma ikaba irimo ibyo byose, ikaba irimo ubwiherero, amatoilette, ikaba irimo amadushe, ku buryo umubyeyi wabyaye ari bubasha kuba kujya gukaraba nta wundi muntu umubona. Ariko biragaragara ko hano twebwe kubera ko iyo nyubako tutayifite bajya gukarabira n'ubundi hanze yayo. Ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma buvuga ko mu ngengo y'imari y'umwaka utaha iki kigo nderabuzima kizubakirwa inzu y'ababyeyi maternite, nk'uko bisobanurwa n'umuyobozi w'ako karere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu Kayiranga Marie Glorieuse. Muri uyu mwaka uyu turimo gusoza ntaho twigeze dusana kubera bajeti, ariko umwaka ukurikiraho Kirwa muri Rurenge iri kuri gahunda, hari bije twabonye iturutse muri Roda aho tugiye kuvugurura materinete ya kiriya kigo, tukaba twumva igisubizo cyaho kizaba kibonetse. Iki kigo nderabuzima cya Kirwa cyatangiye mu 1990 cyubakwa, icyo gihe inzu y'ababyeyi ntiyateganyijwe. Kuri ubu iki kigo nderabuzima cyakira abaturage 33,391. Impuzandengo y'abagore bahabyarira ku mwaka bagera kuri 936. John Bicampaka, Televiziyo Rwanda, Ingoma. Urakoze cyane John Bicampaka, reka tubara duhinira ubwo tuze kongera guhura saa mbiri. Nizera ko Fidele nawe uza kuba uhari, ubwo ni kuri iyo saha. Nari Bonaventure Cyubahiro, ibihe byiza.